imirambo niyo yari yuzuye ku marembo y'urusisiro rw'abaryama. Umutuzo mwinshi cyane, impumuro y'agahinda yari iri hose mu kirere cy'iwacu. Amapfa ni ikintu kibipe, nubwo ntabonaga ariko nari ndi kumva urupfa ahantu hose. Umutima wa Ntwari wari uri gutera utuje, umwuka wo kuvuza umwirongi wari ntawo. Agahinda kari kose kuri twe, cyane cyane kuri Ntwari wari uri kuberebesha amaso ye. Inzira ijya iwacu yo nari nyizi cyane. Nafashe Ntwari akaboko ngenda ndi kumuyobora. Igihe twarimo dusatira mu rugo, umutima wanjye wasazwe n'ibyishimo, kuko numvishe ijwi rya mama ari gutonganya n'ikuze, amubaza impamvu yatanze ibiryo kandi hasigaye bike, ubundi nabo bakipfira. Bucura bwacu w'ibintu byose yabifataga nk'imikino. Nasatiriye umuryango wacu ndi kumwe na Ntwari. Nikuza avuza induru nk'aho yarabonye umuzimu, ati nimuntabare, nimuntabare, ndatewe. Mbonye umuzimu wa Munyana mama we, twatewe, nimutabare. Nikuze yirukiye mu muryango abura umwinjira mu nzu, n'ubwaguma hanze. Imirindi y'ibirenge bye byabuze aho bikwirwa, nari ndi kuyumva. Mama yakubitiye igitwenge mu nzu amaze kumva izina ryanjye. Aramusubiza ati yewe, umva ko ubonye umuzimu nyine. Ubuse Munyana yaba akiriho? Abaye akiriho, niwe wabarabujije imvura kugwa. Kari agasaza karadushutse, tuba twaramwishe. Ayo magambo yarantunguye, nishimira ko Ntwari atigeze yumva. Nuko ndangurura ijwi mvuga nti, erega mama, ni njye w'umukobwa wawe, sinapfuye, ndacyariho. Nikuze yabaye nk'umusazi, arasakuza cyane, ati ntiwumva ko ari no kuvuga? Wabonye hehe umuzimu uvuga? Nyamara ushaka wasohoka ukaza ukareba ishyano ryaguye. Nikuze yavuganaga ubwoba no kutizera. Muri urwo rungabangabo Nikuze yari arimo, mama yasohotse mu nzu ari kumuseka cyane. Nawe ageze mu muryango akubitwa n'inkuba arumirwa, arasakuza ati yewe sogokuru, wampaye isuka, ishyano ricitse umurizo, cya kivume kiracyahumeka. Bafashe umwanya wo kunyitegereza, umenya Ntwari yari yumiwe. Nubwo atari kumva ibyo bari kuvuga, gusa yari azi gusoma ibimenyetso by'umubiri. Mama yanyegereye yihuta, imirindi ye ntiyari ije kungirira neza. Ngira ubwoba bwinshi cyane uko yakazamuye akaboko ngo ankubite urushyi. Ntwari yaritambitse, abari warukubita. Mama yararakaye kuba atankubise, aritonganya ati noneho ndabona wazanye umugabo, uyu se wamutoraguye hehera? Yaba yarabizi ko nta kindi uzakora uretse kumutera umwaku. Mama yasabye Nikuze guhuruza, agatabaza abasigaye mu rusisiro, akababwira ko ubuze imvura kugwa yagarutse. Numvaga impumuro ya bucura bwacu aho hafi, gusa kuko yatinyaga mama cyane, ntabwo yari kuza kumpobera nubwo yabishakaga. Mama yakomeje kuntonganya, ari nako ntege igihe ko mu masaha make ndaba mpfuye ndi kwibeshya. Natangiye kugira ubwoba nicuza impamvu nagarutse kubareba. Nta nubwo mama yampaye umwanya wo kubabwira icy'ingenza, nari mbazaniye inkuru nziza. Ntwari byaramushobe yararangurura, avuza umwirongi, ambaza icyo tugiye gukora. Sinari mfite igisubizo cyo kumuha, ahubwo natangiye kugira ubwoba, nibaza ikiraba nibamenya ko mu baryama hinjiyemo uwo mu muryango w'abaseka batigize. Guhunga byari bisa nk'ibidashoboka, kuko Nikuze yari ari kunyaruka kurusha umuyaga. Numvishe mama tuje, ndamubwira nti nari mbazaniye inkuru nziza mama. Mama yakubise agatwenge no kunsuzugura no gusuzugura inkuru yanjye, agira ati nyenyenyenyenyenye, wowe ugira inkuru nziza, gute akanwa k'ikivume nkawe kavuga inkuru nziza? Iyo nkuru yawe yigumane, kuba ukiri muzima niyo mpamvu imvura itaguye.
Numvishe mama tuje ndavuga nti reka mfe kumubwira. Wenda baryama niba hagera bakabyumva barangirira impuhwe. Naratangiye nti hakurya mu ishyamba ryegereye urusisiro rw'abaseka batigiza. Ibyo kurya biracyahari mwaza tukajyayo. Mu gihe dutegereje ko Imana yakohereza imvura ikagwa. Mama yikuye igikororwa kiremereye mu muhogo. Ancira mu maso nyamaganira kure. Ati nagatangaye. Wagiye gusabiriza ibyo kurya mu banzi bacu wa gicucu. Ubu se wagiye uvuga ngo iki? Ubundi ni gute wagara kuri muzima? Mama yahise yigarura yibuka ko abaseka batigeza bahunze. Ati apu. Nubundi ndi kwigeza nkana. Ibyo bihone ngo nabaseka batigeza baratorongeye niyo mpamvu wahavuye uri muzima. Amagambo mama yambwiye ako kanya yanteye ubwoba. Natunguwe nuko hari imirambo nahumurimwe yishwe n'inzara. Nkaba narinzanye inkuru nziza yuko ibyo kurya hari aho biri. Narakomeje nti ariko mama ubu kuko mwakomeza kwicwa n'inzara kubera ko. Mama yanciye mu ijambo avugira hejuru. Aturahirwa baryama ntibamenye ko wageze mu banzi bacu. Uwo mutwe udafite icyo kumariye barawuca nta kabuza. Ese ahubwo ko bari gutinda. Nabuze ikindi nongeraho nibaza impamvu mama wambyaye anyanga cyane. Nabuze uwambwirira Ntwari ko bagiye kutwica. Nawe akomeza avuza umwirongi ambaza icyo gukora. Mama yarari kwitonganya asakuza cyane. Kuwa mwirongi urimo kumusakuriza agasakuza ngo nacecekeshe ibyo bintu ni bake bari kubasha kubisobanukirwa. Nafashe ikiganza cye ntangira kumubwira ko tugiye kwicwa. Numvise urusaku rw'abaryama rwinshi cyane. Basakuza ngo turakwica nta kabuza uri ikivume. Nagize ubwoba ntigeze ngira mu buzima bwanjye. Ntwari ntiyarazi ibiri kuba yumvise intoki zanjye ziri gutitira. Abona ko hari igihindutse avuza umwirongi ambaza. Atubaye iki ko intoki zawe zirimo gutitira? Ni iki kiguteye ubwoba? Intoki zanjye zari ziri gutitira ibimenyetso byose nandikiye Ntwari mu kiganza cye ntabwo yigeze asobanukirwa. Imirindi yakomeje kudusatira ubwoba bumbana bwinshi. Ntwari arongera ambaza ikibaye. Ubusobanuro bwari ntabwo mama yumvisha imirindi y'abaryama. Asohoka mu nzu ko mama yavuze akaruru ati nimutebuke nimutebuke ikivume kiraha. Nibwo Ntwari yarabonye mama yishimye ariko ntiyarazi icyo yishimiye. Mu gahe gato abaryama bari bamaze kudusatira. Buri muryama yari yitwaje igikoresho atunze baduhagarara imbere. Ntwari yibajije ibyo ari byo avuza umwirongi ambaza ikibaye. Ntinze kumusubiza arandekura avuza umwirongi arambwira. Ati wakoze kungemurira bene wanyu ngo banyice. Mbonye inyiturano yo gukora icyo basogokuru bambujije. Sinzi ko ndava handi muzima ariko amaraso yanjye ntazabarwe ku baryama bateraniye aha. Azabarwe ku biganza byawe. N'umwirongi yavugishijwe ijwi ry'agahinda kenshi cyane. Nubwo umwanya wo kumusobanurira ntawo nari mfite. Nicujije impamvu amatwi yanjye yumvise. Nifuza kuba nka Ntwari nkajya mbona abantu bantuka ariko ntumva ibyo bavuga. Wenda nkababona bankubita batambwira icyo bampora. Wenda nkajya numva uburibwe bw'umubiri ariko sinumva uburibwe bw'umutima. Nikubise hasi mfukamye nsakuza cyane. Ninginga abaryama bakangenza uko bashaka ariko bakareka Ntwari akagenda. Bakubitiye agatwenge icyarimwe bamwe babiseka. Ati si uwo mugabo utazi kwivugira we ntiwamuteye umwaku wa kivume we. Ntwari yari ari kureba ibiri kuba ari nk'imikino. Abaryama banyegereye n'uburakari bwinshi. Ntwari agira ngo niwe bateye. Yatangiye kubarwanya ashakisha inzira ngo yigendere. Gusa kubera ubwinshi bwabo bamurushije imbaraga.
bari kumuhora ko ari kundwanirira baramuziritse nuko nanjye baranzirika baradutandukanye ariko gutera ku mutima we narakumvaga mu gihe numvaga uburakari bw'abaryama n'urusaku rwinshi mu gihe ntwari we yari ari kubirebesha amaso ye numvaga nshaka kumusobanurira gusa ntibyari gushoboka icyo nari nizeye cyo nuko niba nanjye nari imboshywe nkawe nuko yabonaga ko nanjye ndi umwanzi wa bene wacu akavuyo kabaye akavuyo induru zibinduru urusisiro rubura nyirarwo inkuru yaranyerutse cyane isanga kanyandekwe iyo yari yarihishe kubera umujinya w'abaturage burya wabo umuyobozi ute ntiwayobora abashonje kanyandekwe amaze kumva ko nagarutse mu gace inkuru yaramushimishije azavuga ko igisubizo cy'imvura kibonetse nakomeje kumva amakuru y'uko kanyandekwe ari mu nzira ari kuza nkibwira ko bwa agiye kuza ngiye kurokoka ntibyatinze ku mugoroba kanyandekwe yarahageze inzara yari nyinshi numva ntangiye gukumbura ibiryo bya ntwari amatwi yanjye nayo yaratangiye kumbaza umwironge ahuri mbega urukumbuzi nari ngize kandi ntwari agihari natangiye kwibaza ikiraba igihe ndaba ntandukanye nawe burundu nasenze ibisekuru cyane ndatakamba nti mana y'i Rwanda data nawe sogokuru mungire igitambo ariko uyu muziranenge ntwari mu mugirira ikigongo mwibuke cyane neza yabagiriye ave mu nzara z'aba baryama asubire mu ishyamba ry'iw'amahoro nicyo cyanyuma mbasabye murakoze kunyumva kuko uyu munsi sindawurenza izuba riraryama ubugingo buri kumvamo namaze kwambaza abiwacu numva baryama bose baracecetse batangira kujugumba ngo kanyande kumutwara araje kanyande kumutwara araje nge nari ndi gutegura ubugingo bwanjye ngo bumenekere ubutaka bwacu kanyande ko yangeze imbere abantu iturushye rwiza rw'amatama arantonganya cyane ati kuki ntangiye kure y'ubutaka bw'abaryama ngo bubone uburumbuke sinari mfite igisubizo cyo kumuha n'ijwi ry'agahinda nagize nti niba ari njye ubuze imvura kugwa ndaha mu ngenzi uko mushaka ariko mureke uriya musore agende mumureke agende kanyandekwe yibajije iby'uwo musore nitayeho kurusha ubuzima bwanjye aramwegera aramusubiza aturinde sha nk'uko bisanzwe ntwari ntiyari kumusubiza kanyandekwe yagize ngo nuko umusuzugura aramukubita buri nkoni yamukubitaga ku mubiri wenge nayumviraga ku mutima ntwari baramukubise intimba imbana nyinshi ndaterura nti erega mwikwirushya n'ikiragi naho mwamwica ntiyavuga namaze kuvuga gutyo bose bagwa mu kantu mama atera hejuru ati yewe we imvura ntikiguye dore ikirumbo nabyaye kituzaniye undi muvumo havumwe umunsi wavutseho mama yavuganye agahinda kenshi cyane ati ayi iyi nda yagutwite ntizongere gutwita ukundi numvisha ayo magambo ya mama agahinda gashengura umutima wanjye ariko byose nkabyirengagiza icyo nashakaga kumva ko ari ukumva ko ntwari avuye aho akiri muzima kanyandekwe yabuze icyo akora arambaza ati ese iki kiragi mwahuriye hehe kuki wakizanye ku butaka bwacu ukabutwongereye imivumo ukumurekura ntibishoboka mwembi tugomba kubahereza ubutaka bwacu nakomeje kwinginga kanyandekwe ngo areke ntwari agende ariko bibi by'ubusa inama z'ababanda zemeza ko twembi tugomba gupfiraho gusobanurira ntwari ko ntamusobanuriye ntabyo bwari gushoboka yaramfitiye umujinya igihe yarari kubona abaryama bari gutyaza imihoro yo kuduca imitwe induru z'abaryama zari mu matwi yanjye
agahinda ko kutagira icyo amarira Ntwari kari kunshengura umutima. Ibyo kwambaza ibisekuru ntabwo nari nkibikozwa kuko nari narabirakariye cyane. Imihoro barayityajije ubugi bumaze kuba ubugi, numva umusore umwe ariyamiriye ati mu ndebere kiragiho kwa baseka batigize. Abaryama bose baguye mu kantu bibaza uko umuntu nk'uwo yageze muri bo. Kanyandekwe yabajije uwo musore n'ibi byo avuga ari ukuri, bose barabyemeza. Kanyandekwe ati nimubice kandi amaraso yabo ntabe azabarwaho. Ubwoba bwabaye bwinshi, ubuzima bw'uwo nakundaga nari ngiye kububura. Urusaku rw'imihoro n'abantu rwari rwasimbuye umwirongi.